Reka ngusuhuze nanone wowe ukurikiye Precision TV ngene Desire, reka nkubwire ngo wahisemo neza. Iyi ni Precision TV rero ukomeje gukurikira. Uyu munsi reka nkubwire yuko turaza kuganira ku nkuru ya guverineri Greg Abbott. Ni guverineri wa leta ya Texas, leta imwe mu mareta manini cyane muri leta zunze ubumwe za Amerika, akaba ari na leta nanone ituwe cyane muri leta zunze ubumwe na za Amerika. Nanone ikindi akaba ari leta icumbikiye impunzi nyinshi cyane kuva ku isi hose. Kuri iyi nshuro rero dufite inkuru noneho ivuga yuko Texas cyangwa se leta ya Texas itazongera kwemerera impunzi iyo ari yo yose kuza muri iyi leta ya Texas, kubera yuko ngo ibona yuko ari sisiteme cyangwa se uburyo ngo impunzi zizamo atari bwiza cyangwa se budasobanutse. Ni inkuru rero twabateguriye tugiye kubagezaho, kandi nukuri tubabwire ngo ni karibu cyane. Niba utarakanda subscribe, ushobora gukanda aho ngaho ku gakantu k'umutuku ugakanda subscribe, kandi nanone ukabasha gusharinga kugira ngo ubashe kumenya n'izindi nkuru zigiye zitandukanye tuba twabagejejeho. Ni inkuru rero tugiye kubabwirira mu nshamake cyangwa se tugiye kubabwira mu buryo bw'umwihariko. Texas ntabwo izongera kwakira cyangwa se gutuza impunzi nshyashya. Ngo ni ukuvuga ngo ni iyo leta yonyine cyangwa se niyo leta ibaye iya mbere mu kubahiriza itegeko rya Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump, nyuma y'uko ashyizeho iryo tegeko. Hanyuma nanone Texas ikaba yivanye muri ka gakino ka kandi ko kwiga cyangwa se kaba abandi bakiga uburyo immigration cyangwa se gutuza abantu b'impunzi baba bavuye hanze byakwigwaho ngo bigashyirwa ku murongo. Uyu nguyu ni Guverineri Abbott, na ni itangazo yashyize hanze avuga yuko ari icyemezo yafashe kugira ngo impunzi afite zikomeze zigerwe zibone ibyo zikwiye kubona, aho kugira ngo hajye haza impunzi ngo zitujuje ibyangombwa. Aya ni amakuru rero Greg Abbott yatangaje kuri uyu wa gatanu, nyuma y'uko ashatse kubahiriza ndetse avuga yuko Congress cyangwa se abashinzwe Congress ngo bamusize inyuma rwose, bakamutererana mu gufata icyemezo nk'iki ngiki. Ati gufata icyemezo nk'iki ngiki ni ikintu gikomeye cyane, kubera yuko ngo ibintu by'impunzi cyangwa se gahunda yo gutuza impunzi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika idasobanutse. Ati niyo mpamvu nka Texas twebwe ubwacu tutazongera kwakira impunzi. Reka nongere mbibutse yuko Texas yari ifite umubare munini w'impunzi kuva mu bihugu bitandukanye, urebye mu mijyi itandukanye, kutangirira kuri Houston Texas, ugakomeza ukajya muri Dallas Texas, ukajya Abilene, ukajya Amarillo, ukajya Austin Texas. Aho hose ni ahantu usanga impunzi nyinshi cyane, zaba impunzi z'Abarabu, impunzi z'abavuga ururimi rw'iki Espanyol cyangwa se Spanish, ndetse ukagera noneho ku mpunzi z'abavuga ururimi rw'Igiswahili, Ikinyarwanda ndetse n'izindi ndimi zigiye zitandukanye kuva mu bihugu bya Afrika. Muri uyu mwaka cyangwa se mu mwaka duhereye mu mwaka wa 2018, guverineri yatangaje yuko ariyo state cyangwa se ariyo ntara mu mareta ya Amerika yabashe kwakira umubare munini w'impunzi. Atariko nanone bigaragara yuko ntacyakozwe. Ati guhera mu mwaka w'2022, ati ni twebwe twabashije nanone kwakira impunzi hafi 88,000 88 n'impunzi 300 ku nshuro yayo ya mbere nyuma ya California. Ati twebwe twabashije gutuza impunzi nyinshi cyane. Ati rero mu ibaruwa yanditse cyangwa se yasohoye kuri uyu wa gatanu, uwo ni guverineri wa Texas Abbott, yanditse yuko Texas kugeza ubu ngubu igaragaza ko Congress
cyangwa se abashinzwe Kongere ya Amerika bayitereranye muri iki gikorwa cyo gufata icyemezo cyo kudatuza kudatuza impunzi zindi ati kuko bigaragara yuko uburyo bwo kuzana impunzi ngo budasobanutse ati akaba ariyo mpamvu yafashe iki cyemezo guverineri nanone Abbott yatangaje avuga yuko intara ayoboye ya Texas ati nibigo bidashingiye cyangwa se ibihugu ibigo bidaharanira inyungu ati byakagombye kwibanda gufasha ku mpunzi bifite mbere yuko bibanza gutekereza no kuzana abandi ati uretse n'impunzi zifite ubu ngubu zikita no kuba homeless cyangwa se babantu batagira aho baba ngo aho kugira ngo bongere batekereze kuzana impunzi zindi nshyashya ati iki ngicyo ntago cyari kintu gifatika cyangwa se ngo ikintu cyakunzwe n'abantu benshi cyane uretse yuko nanone ari icyemezo cyafashwe na guverineri ni kuri iyo mpamvu nanone abashinzwe ibigo byakira impunzi barimo uwitwa Al Sudan avuga yuko uyu nguyu ni umuyobozi w'ikigo cyakira impunzi cyitwa Refugee Group Sharpie ni ikigo kiri hariya muri Houston Texas ni umujyi ukomeye cyane umujyi munini cyane avuga yuko ati iki cyemezo ntago ari cyiza ati kubera yuko biraza kwangiza ubuzima byangize intekerezo za benshi kuko hari abantu ngo bari bafite amadosiye bakorerwa bari mu bihugu bitandukanye ati cyane cyane nko nk'impunzi ziri muri Iraq ndetse n'izindi mpunzi ati abo bose bari barakorewe bategereje kuza ati mbega abo bantu barajya hehe ati mbega abo bantu biragenda bite ati ko dufitemo n'abantu bakorewe guhera 2009 atabo bantu biragenda bite etse iki gitekerezo cyangwa se iki cyemezo nticyari bufatwe nyuma yuko babanje kwiga bakanareba amadosiye byibuze yari yararangiye ikindi ngo ugomba kwibaza ngo nuko ubutumwa cyangwa se uyu mwanzuro waje kohererezwa iyi miryango iri mu bihugu nka za Iraq inkuru ivuga ko batari bwakirwe ati se barabyakira bate ati se abaturage ba Texas bo barabyakira gute ikindi twamenya cyangwa se twavuga nuko umuvugizi wa ba demokrate cyangwa se w'ishyaka ry'abademokrati nawe rwose yanenze icyemezo cya guverineri avuga yuko impunzi atari abanyapolitike ati impunzi ni ikintu cyakagombye gufashwa kubera yuko baba hari icyo bahunze ati perezida wa leta zunze ubumwe za Amerika avuga yuko impunzi zitazongera kwinjira muri Amerika mu kwezi kwa cyenda ati bwari uburyo bwo kugira ngo ibigo byakira impunzi bikoreshe neza byemere neza uburyo bizajya byakira ndetse bikanafasha impunzi gutura hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ati cyane cyane ingamba zari zarafashwe mu 2020 yuko impunzi z'uburyo impunzi zizakirwa n'uburyo zizatuzwa ati ni ikintu cyari cyamaze kwemerwa nyuma yuko bagabanyije umubare w'impunzi zari kwakirwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ukajya hasi cyane mu mateka bitigeze bibaho 2018 gusa aho mwaka ushize byari 30,000 ubwo icyo gihe ni ukuvuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika igaragare yuko ikijyanye n'impunzi rwose ari ibintu batereye inyuma guverineri rero n'abandi 42 cyangwa se n'izindi state cyangwa se intara 42 bavuga yuko ukwemerera impunzi kwa kira kigo gituza cyangwa se kizana impunzi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyitwa Lutheran Immigration and Refugee Services ati cyo kivuga yuko ntacyo byari bitwaye ko impunzi zakagombye kwinjira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ati hanyuma abaguverineri cyangwa se abayobozi b'intara bafasha kubatuza mu rwego rwo kugira ngo
ari mu buhunzi cyangwa se abashaka ubuhungiro bigiremo uruhare. Aravuga ati abaguverineri batigeze kugira icyo bavuga baba republike cyangwa se bari muri leta y'aba republike, harimo nka guverineri wa Alabama, Georgia, Florida, Mississippi, South Carolina ndetse na Wyoming. Ati ntacyo bigeze bavuga, ati ni ikintu kibabaje cyane, ati kubera yuko impunzi ni ikintu abantu cyangwa se buri wese yakagombye gutekereza. Ati yari impunzi nyinshi cyane, imiryango myinshi cyane y'impunzi yari irimo itegereje kongera kwihuza na bene wabo bari barageze muri Amerika batari baherukana. Ati none leta ya Texas ngo ntabwo twakira impunzi. Ati guverineri Abbott rwose ugerageje ikintu kibi cyo guhagarika impunzi, nguko nuko byavuzwe. Ati ntago ari ikintu cyiza. Abona abantu bagiye batandukanye batishimiye ibitekerezo ndetse n'icyemezo cyafashwe na Governor Greg Abbott. Wowe urabyakira ute? Wowe urifuza ko byagenda gute? Ushobora gusiga igitekerezo cyawe hariya muri comment section below ukatubwira uko ubyumva. Ariko itangazo niryo ngiryo, nuko bimeze. Ni ukuvuga ngo bafite imiryango rwose bari bategereje, abantu bari bafite byinshi bari bategereje ku miryango yabo iri muri Amerika cyangwa se iri kuva muri Afrika. Rwose ni ikintu kigoye cyane cyangwa se gikomeye cyane. Niba ufite igitekerezo ushobora kucyandikaho hafi ukakitubwira, hanyuma tukazagusubiza. Ni Precision TV rero, njye ndi Desire. Reka nongere nkubwire ngo wahisemo neza. Niba utarakora subscribe, wakanda aho ngaho ku gabuto k'umutuku ugakanda subscribe. Nongera nkakubwira ngo wahisemo neza. Iyi ni Precision TV, ndeka nkubwire ngo chao chao. Kandi nakagaruka, inkuru zirahari kandi zigiye zitandukanye. Reka nkubwire ngo umenerwe neza kandi ukomeze ugire umwaka mushya muhire. Nakagaruka kuri Precision TV.